Nabyaye impanga, umwana umwe aza kwitaba Imana. Mabukwe wanjye w'umukobwa twakundanaga nawe yaje kwitaba Imana. Papa wanjye nawe yaje kwitaba Imana. Kizz Daniel, byagenze gute? Amazina muri bamwita Oluwatobiloba Daniel Anidugbe, mukaba mwaramenye nka Kizz Daniel. Yavutse ku itariki ya 1 mu kwezi kwa 5 muri 94 i Abeokuta mu gihugu cya Nigeria. Twese cyane muri kaminuza yize ibijyanye na Water Resources Management and Agrometeorology, yiga muri Federal University of Agriculture Turu Abeokuta muri Nigeria. Hanyuma umuziki yawinjiyemo 2014, ahita anashyira hanze indirimbo ihita ikundwa, ayita Wojo, ndetse iyi ndirimbo yaje kuyikorana na remix na Tiwa Savage ndetse na Davido. Hanyuma 2017 nibwo G World Entertainment bamujyanye mu nkiko nyuma y'amakimbirane bagiranye, bituma rero izina yakoreshaga nka Kiss Daniel arihindura. 2018 atangira kwitwa Kizz Daniel, avuye kuri Kiss Daniel. Hanyuma rero nakubwira yuko yashinze label ye ayita Flyboy INC. Hanyuma 2022 bivuga ko yigeze gufungirwa iri Dar es Salaam nyuma gutumirwa mu gitaramo naze kuba acyitabira. Hanyuma 2021 yaje kuba yibaruka impanga z'abana bagera kuri batatu, gusa umwe ntabwo byizeye bigenda neza, witwa Jamare, yaje kuba yitaba Imana. Hanyuma mujya mwumva indirimbo yiwe yitwa Mama. Indirimbo yitwa Mama yaje gushyira hanze ni indirimbo yakoze arimo arayitura umukobwa bari baratandukanye mu rukundo. Ntabwo ari nyina wa Kizz Daniel yari ari kwitura, ahubwo ni umukobwa bari baragiye mu rukundo, hanyuma nyuma bakaza kuba batandukana, hanyuma ahita aza gukora indirimbo ayita Mama. Gusa nyuma yashyize hanze izindi ndirimbo zagiye zikundwa, zirimo iyitwa Buga, ashyira hanze iyitwa Kafu, ashyira hanze iyitwa Twentwe, ndetse n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye. Hanyuma 2023 nibwo yavuze yuko agiye kugabanya ibijyanye no gukora umuziki cyane, agatangira kwita kuri famille ye. Hanyuma uyu mugabo yashyize hanze indirimbo zagiye zikundwa nyinshi tutarondora, ahubwo mbabarungire muri comment, hanyuma umbwire indirimbo ya Kizz Daniel wakunze cyane kurenza izindi. Unangire muri comment umbwire icyamamare wifuza ko twazagarukaho ubutaha. Kizz.